ndage nafata moto ndahagera nyabanza kumbaza ngo ubutumwa ugiye gutambutsa nubuye ikintu kigiye gutuma mvuga kuri bano bantu babiri bonyine umuntu wa mbere ngiye kubabwira ni Pamphile nagira ngo mwitondere cyane izindyarya ziri kwita abakozi b'Imana buretse gatoya mwitondere ubu bucakura bw'abantu bibye identity y'Imana bakita abana b'Imana ahubwo arabanzi b'igihugu kijuru arabanzi b'umusaraba arabanzi b'ubutumwa bwiza Pamphile aranyakira kuri Zaburisha nabonaga Zaburisha nkavuga ngo abanyarwanda babonye shene bafite shene yo kureberaho ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana ijambo ry'Imana ariko nayo ngenzuye ndebye kure sanga ni ikinyoma naragiye Brazil turagenda turaganira mbo arambira ngo gatatu aranyitelefonera we ubwe arambira ngo uzaza ryari ngo dukore ikindi kiganiro wari wambyishye duhano munsi njayo byose bimaze guca kuri Beura ngiye kubona mbona aravuze ngo muruke uburozi Damien yabahaye uretse uburyarya buri mu bantu kuki ku gice cya mbere yakiriye uburozi akabugaburira abanyarwanda nabandi bari hanze akanakira uburozi ku gice cya kabiri Brazil yagiye kwandika ku izina ryanjye arandika ngo intumwa ya Satani ese nari mubwiye ko ndi intumwa ya Satani icyo ni cyambere mwagiye mugabanya guharabikana n'ubupfapfa nari mubwiye ko ndi intumwa ya Satani nitwa Damien ntago ndi intumwa ya Satani uwo ni Brazil icyo ni cyambere kandi ubwo nari ngize ngo mbonye umukozi w'Imana tugiye gufatanya kugira ngo ubutumwa bwiza abantu babwumve kuko cano yiwe yumvwa cyane icyo ni cyambere icya kabiri yiyita cyangwa se nubwo abantu bamwita umukozi w'Imana kucyavuga ko ari ubutumwa bwazanywe n'abadayimoni Satani ari wabumishure cyangwa se abadayimoni ari wabumishuriye kucyatabusibye bukaba bukiri kuri cano yisubiramo buna bugingo bw'amatorero bw'abakristo bari mu matorero no mu madini buri kurimbuzwa n'ibinyoma byanyu ngo abasubscribers bazibanyu batagenda ababahereza amaviews batagenda ababahereza amaturo batagenda abantu babazanira amafaranga batagenda mukira yigishije ku cya 10 kitabuza umuntu kujya mu ijuru ariko ngo Imana intuma ko nimutabyishura muzarimbuka yagotomeye amafaranga menshi amiragura amafaranga menshi arebye abona biri kumugonga niyabyishura ahitamo kuvuga ngo reka mbe umwanzi w'ubutumwa bwiza mu rwanyi reka mbabwire ese waba waramusanze cyangwa ngo umuhamagare umuganirize akubwire icyabimuteye mbere yuko wenda umushyira hanze Imana yantumye ni Imana ya Abrahamu Saduraka Meshake Bedenego mu itanura ry'umuriro ni nayo yemeye ko ntinyuka kuko no mwitanura ry'umuriro nubwo washiramo navamo ikindi ni Imana yemeye ko abi Sodomu ni Gomora barimbuka bari bafite amaso abiri nkayo natwe dufite amaboko abiri nkayo natwe dufite amaguru abiri nkayo natwe dufite icya kabiri iyo mana mvuga yantumye ni Imana yemeye ko umuriro uva mu ijuru gatwika abihu na Nadabu mubarewe 12 icya gatatu iyo mana yantumye ni Imana yemeye ku isi ya mbere irimburwa ikarengerwaho n'amazi Imana itarababariye imidugudu y'i Sodomu ni Gomora umunota ku wundi isegonda kurindi impanda yavuga none rero turabivuga ikibyimbye kimeneke abakurura iminwa bayikurure abakurura amazuru bayakurure abaturwanya baturwanye amatorero turayajyamo amagurupe turayajyamo amaradiyo turayajyaho ama YouTube turayajyaho noneho ikinongeye kubindi YouTube zimwe na zimwe turazifisubiramo nimutizera ubutumwa bwiza sini kubatsindagiramo nagira ngo mbibutse yuko byabageze mu matwi nibyanyu nukuri ndabivuga pe ntago muzajyanwa mu ijuru nuko mwavuze ngo tugiye iwacu mu ijuru ntanubwo muzajyanwa mu ijuru nuko mwize ngo muri kujya mu ijuru ntanubwo muzajyanwa mu ijuru kuko babahanuriye ntanubwo muzajyanwa mu ijuru
kuko navuze buno butumwa ntabwo muzajyanwa mu ijuru kuko namwe mwizeye ko mugiye mu ijuru ahubwo Yesu yaravuze ngo ntabwo agakiza ari ribatiro mumenye ko uyu muhamagaro n'uyu murimo Imana yatanze umwana wayo none we gutanga n'udufarango dufite byarakunaniye kasuzuguro kabika kazamutse urafata amaraso ya Kristo yamenetse ukayabyinamo kiri wanzenze nta nisoni ufite urayakinamo nta bwoba erega nta nubwo umutima urino kugucira urubanza warangiza ngo uzajya mu ijo niryanye ko niryaso niryande warariguze se wara ntabwo ijuru ari gifti ntabwo ijuru ari amayinite bohereza kuri telefone ntabwo ijuru amafaranga bashyira kuri mobile money ntabwo ijuru apfunyika muri envelope bwami bw'imana n'ubw'imbaraga nimba ibyo murimo mutabizi musaraba Brazil nawe ugomba kwihana ntabwo ubutumwa natambukije ari ubutumwa bwa satani mwese muri abanzi b'umusaraba abantu bazizera gute muri inkomyi z'ubutumwa bwiza mujye mwandika ku matitre ubusobanuro bw'ibintu umuntu avuze ntimukamuhimbire nari nkubwiye ko ndi intumwa ya satani icyo ni cyambere nari nkubwiye ko ndi intumwa ya satani Brazil nigeze ndababwira ibintu bibiri icyambere mushake uwiteka bigishoboka yukwabonwa mu mwambasi akiri bugufiya ntabwo rero uwiteka ashakirwa mu bantu ntabwo Imana ibonerwa mu kanizere kumeze neza kandura amahoro uduteze amatwi kandi kuri ikibigano byose bica ku musaraba TV ari neza y'Imana nibane nawe mugisha w'Imana ubane nawe kandi ukomeho mu byerekejeho amoko byose Imana ibihire ndagusuje rero ndakuramukije uri hakurya y'amazi uri mu Rwanda iyo mvuze hakurya y'amazi mvuze diaspora yose ibasha kudutega amatwi ikumva ururimi tuvuga mwese ndabasuhuje kandi mbahaye ikaza mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi ndi kumwe n'umukozi w'Imana tudaherutse tumaze ikintu cyane twarabuze ntazi iyaba n'imbaraga imbaraga igiye kwa diaspora ntago bizi ariko shimye Imana ko imushoboye twatongeye tukabonana reka muhe ikaze rero kandi nangire musuza nakamuhobeye buri wese yakamuhobeye ariko ndamubwira wende nituve inyuma ya kamera muraho neza muraho amakuru makuru ni meza kutuje biri ngombwa yego biri ngombwa kubera iki ikintu cyose kiri munsi y'ijuru kigira igihe cyacyo yego ubikina cyo cyari cyo gihe cyo gutuza n'icyo cyo gihe cyo gutuza yego ndamiye uri mu bantu baje batambutse ubutumwa ariko budasanzwe kwishirwa ari ufite n'iby'Imana yaguhishuriye ariko tukubura ndi mu bantu bakubuze bamaze ikintu cyane nakubuze ndifuze ko mbere tutuye gutangira ikiganiro cyacu tukaza kwinjira mu kiganiro uramanza ukasobanura aho wabaga mbere ko dukomeza wabaga hehe waruhugiye mu biki ese ubutumwa bwari bwararangiye Imana yaguhaye murakoze mperukano ku Musaraba TV ndi gutambutsa ubutumwa abantu babibonye muranibuka ko nari nambaye ino myenda n'ubundi niyo nari nambaye rero maze iminsi ntagaruka kuri iyi TV narindi ku mu matorero yandi ndi no mu ku macano yandi ndi gutambutsa ubwo butumwa ariko byagezeho mara iminsi itari mikeya sanuba ntuje kugira ngo mbanze negeranye ibyo ngiye kubabwira uyu munsi yego nta kindi kibazo ntago twari tugize ngo nayo waragiye hoya ntabwo nigeze njya ndacyakomeje urugendo muri byo yaravuze ngo nta bya none nta nibizaza byazantandukanya na Yesu Imana ihabwe icyubahiro yego Imana ishimwe n'imbara kuri nze natwe Imana yaturinze kandi dushimye Imana yuko twongeye gura tutishwe n'ibyaneko muri imbyi yavuze ngo dushimye nako yaturinze twatwongeye gura tutishwe n'ibyaha Imana ihabwe icyubahiro kandi Imana ishimwe ko yakurinze natwe yaturinze nizeye ko ntacyo kibazo kumeze neza yego meze neza
byiza cyane kandi none twumbere ko twinjira mu kiganiro cyacu tumaze dusenga imana kandi uva tujye kuganira ibintu byishyira cyane ibintu bimaze igihe wejyanya kuriya ubisengera ntago bisanzwe ndashaka itera gatebe nabyumva umuntu duteza amatwi muri kano kanyu itera gatebe tujye kumva utumwa Damien tuzaniye ya byose ntago bisanzwe kuko naho adasanzwe nikaba tumaze dusengera imana mana mu izina ry'umwami wacu Yesu uwiteka turagushimye mana izina ryawe nirihabwe icyubahiro abakomeye n'aboroheje reka bose bagushime kuko urabikwiriye dushimye uburinzi bwawe bukomeye bwakomeje kubana natwe mu myambi ibihosho byagiye bizamurwa na Satani ariko ushimye kutadutanze kuba umuhigo w'amenyo y'abadayimoni none uyu mwanya n'ubundi ushimye ko twongera guhagarara kuri uyu muyoboro utambutswaho ubutumwa ndagusabye kugira ngo ubane natwe mwuka wawe wera abane natwe Uwiteka ndagusabye kugira ngo kingure ijuru umucyo w'Imana utuvire uturasire ndagusabye kugira ngo imbaraga zawe nyinshi zibane natwe bwenge bumanutse buva mu ijuru ubane natwe izina rya Yesu udutinyure ndagusabye kugira ngo intebe yawe imanuke ize hano hantu ndagusabye kugira ngo umwami wacu Yesu Kristo nawe umwohereze abane natwe ngwino dufashe kuva dutangiye kugeza dushoje tubyatse imana mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen ah imana igwe umugisha ku isengesho ryiza aha udusengeye kandi twari tujye duhamagara imana kugira ngo imana ibane natwe ndikubwira ngo uri mu bantu bamaze iminsi batanga ubutumwa budasanzwe amwe babwakira babwati kabisa rudusobanure ariko abandi babwati nundi duhise mu ruhirahiro ibintu biracanze ariko mu minsi ishize ngiye kubona mbona ahantu burumuntu avuga ati Damiye ya ntumwa ya shitani aragarotse Damiye uri ntumwa ya shitani maze dusobanura ku kantu yes urakoze nishimiye kumva byose umuntu wumvisha ubutumwa bwawe akabukajya umuvano ukajya naho umushitsa akaza kubona umuntu wanditse kuri nanone ngo Damiye ya ntumwa ya shitani urumva ko none byahise bibi ikintu kidasanzwe wabyakiye ute ese ko kuri yo tashaka kumanza kudusobanura ku kantu kugira ngo tube dukura abantu mu rujujo hatagira uwa ukifite muri ako kantu turi kuri amahoro n'umwa shetani yes igisubizo nabahereza nakiba mu murongo umwe nakiba mu murongo urambuye ni ijambo rimwe ntabwo ndi intumwa ya satani mbo ntabwo nje kuri izi cano ngo nze niregure cyangwa se ngo nze nisobanure kuko ibyo mvuga byo bwabyo natumye birasobanutse hari cano eshatu nagiyeho zikurikiranwa cyane kurusha izindi umusaraba ariyo yiyi kuri Beura kwa Pamfile ndetse no kuri Zaburi izi cano uko ari eshatu mbo ubwo navuye hano ku musaraba nagiye kwa Pamfile kuri Beura washyingiwe fata nimero ziwe nzikuye kuri YouTube ndamuhamagara ndamubwira ngo Pamfile mfite ubutumwa ndi gushaka gutambutsa ndagira ngo abantu mwakurikiranye ubu butumwa muze gutega amatwi cyangwa se mwongere musubire inyuma mubwumve kugira ngo mubone ibyavuzwe icyatumye bivugwa Pamfile ndamuhamagara ndamubwira ngo mfite ubutumwa Imana yampishuriye ariko mukuba impishurira insaba kububwira abantu arambwira ngo uzaza ubutambutse umunsi wo kujyayo arambwira ngo uzafate moto izakuyobora ikuzane Pamfile niko yambwiye ndamubaza ngo ese mbaye nafite amafaranga ya moto ntago nafata bisi nago zihagera arambwira ngo uzafate moto nzayishyura anyuherereza adresse y'ahantu aba muri telefone ndage nafata moto ndahagera ntiyabanza kumbaza ngo ubutumwa ugiye gutambutsa nubuhe ikintu kigiye gutuma mvuga kuri bano bantu babiri bonyine umuntu wa mbere ngiye kubabwira ni Pamfile nagira ngo mwitondere cyane izi ndyarya ziri kwita abakozi b'Imana ahindutse ndyarya gute no buretse gatoya mwitondere ubu bucakura bw'abantu bibye identity y'Imana bakita abana b'Imana ahubwo arabanzi b'igihugu kijuru arabanzi b'umusaraba arabanzi b'ubutumwa bwiza
Pamfira aranyakira antegeye moto ndi kujyayo ngezeyo ntambutse ubutumwa igice cya mbere abwumvise ntambutse n'igice cya kabiri nimba mwarabwumvishe kuri Beura nabuvuze ijambo rimwe kurindi Imana iramfasha ibana nanjye mbona n'umuntu wize teoloji Imana impi mirongo nk'iyo yari yampaye n'ubundi ndayibutswa nkajya nyitambutsa turasoza bariyeri imwe yonyine ifata isaha n'iminota dusoza bariyeri ya mbere dutadukura n'igice cya kabiri nimba mwarabonye ahantu nari nicaye dukora igice cya mbere ni cya kabiri niho twari twicaye nkora ni cya gatatu nakoze ibiganiro bitatu ku munsi dushoje arambwira ati rero niba gutegurira bakwakire ndasoza ndataha shoje arambwira ngo rero mpa nimero za telefone ama transport ndataha arambwira ngo ejo uzagaruke subirayo subiyeyo ndabutambutsa bariyeri esheshatu zose tuzikora mu bice bitanu zirarangira arangije arambwira ngo ibi bice byose uko ari bitanu nzabitambutsa byikurikiranya kuko yaramaze kubona ko ari ubutumwa koko bwazanywe n'Imana bigeze kwa gatatu aranyitelefonera we ubwe arambwira ngo uzaza ryari ngo dukore ikindi kiganiro wari wambyishye duhana umunsi njyayo byose bimaze guca kuri Beura ngiye kubona mbona aravuze ngo muruke uburozi damiye yabahaye uretse uburyarya buri mu bantu kuki ku gice cya mbere yakiriye uburozi akabugaburira abanyarwanda n'abandi bari hanze akanakira uburozi ku gice cya kabiri akanakira uburozi ku gice cya gatatu akanemera kubutambutsa icyo ni cyambere icya kabiri gituma mvuga ko Pamfire ari umwanzi w'umusaraba nubwo yiyita cyangwa se nubwo abantu bamwita umukozi w'Imana kucyavuga ko ari ubutumwa bwazanywe n'abadayimoni satana ari wabumishure cyangwa se abadayimoni ari wabumishuriye kucyatabusibye bukaba bukiri kuri cano yiwe bukaba kuburi kuri YouTube sinzi nagasuzuguro nini kinyabupfura gikeya nta nisoni nta nubwoba Imana ihishura ubutumwa uvuge ngo n'abadayimoni babuhishuye ushingiye kuki ugendiye kuki nta jwi ry'Imana ribikubwiye nta yere kugize nubwenge gusa urahuye n'ibitekerezo bya kimuntu ngo nuburozi rero ndagira ngo mbwire abantu mwakurikiranye buno butumwa ntago ndibuze gutinda muri bino ndagira ngo abantu mwakurikiranye buno butumwa Pamfire akababwira ngo nimuruke uburozi mwariye nimba ari uburozi koko kucya atigeze abusiba nakishimiye ko yamparabitse icyo ni cyambere nanakishimiye ko nabeshewe ibibi byinshi kuko Yesu avuze ngo muzishime munezerwe abantu niba batuka babakababeshyira ibibi byinshi babampora ariko ikibazo singewe ikibazo n'ubugingo bw'abantu Imana yari irokoye inyuze kwa Pamfire ariko kubera ubupfapfa bwa Pamfire akaba baroshye kugwa gushaka ama views gusa kugwa gushaka ama views gusa ndagira ngo mbabwire ntimubyibuze mujye muvuga ngo izi ni sheni ziyobokamana ariko munavuge ngo harimo na business ni sheni ziyobokamana uteranyijeho business kuko sinzi nimba abantu bajijutse abantu bajijutse mwafata buri butumwa bwatambutse abantu bakurikiye ngo muvuge ngo ni ubutumwa bwavuye ku badayimoni ikintu ndi kwibaza kuki wakiriye damiye watumwe n'abadayimoni inshuro ya mbere ukanamusoraho amafaranga ukakira damiye watumwe n'abadayimoni inshuro ya kabiri ukakira damiye watumwe n'abadayimoni inshuro mujye mugabanya uburyarya mujye mugabanya uburyarya mujye mugabanya uburyarya mugabanye n'ubucakura mugabanye no kwiyambika ishusho yo gukorera Imana ariko mufite gusenya abantu
Damiyo turajya ku kundi wa kabiri urakumva muri kano kanya yo turebye mu batubanjirije tukareba Yesu Kristo yajyaga ku musozi kubwo ubutumwa bwiza haraho bamuteraga amabuye kandi bakamwita ko ari umudayimoni ese ko yavuze ko twoba kugira ikirenge mu cya Kristo uyu munsi ntago ikirenge waba uri kugeramo mu byo Kristo yanyuzemo bakabyita ko uratwumva akagira ngo akavuga ko uri kwirwanirira aho kurwanirira Imana. Yes, urakoze ntago ndimo nirwanirira icyo ni cyambere cyaka uretse kureba hafi kuvisi yabaho abadayimoni bigeze babwiriza abantu ngo nimihano ibyaha byanyu kuko ubwami bwo mwijuru ni bande bari he muri bibiliya bariyeri ya mbere natumwe kubabwira nivuze ngo nimihano ibyaha byanyu kuko ubwami bwo mwijuru buri hafi icyo ni cyambere ntago abantu muzajyanwa mwijuru kuko mwaririmbye ijuru ntanubwo muzajyanwa mwijuru kuko mwaryeretswe ntimuzanajyanwa mwijuru kuko mwizeye ko muzajya mwijuru ntanubwo muzanajyanwa mwijuru kuko mwabwiye Imana ngo duhe ijuru nimutumvira ijambo ry'Imana ngo mwihane ibyaha byanyu muzarimbuka none rero ntago ikibazo ruko pamphile ari kuvuga ngo ni umudayimoni cyangwa se ndi ntwa ya satani cyangwa se ngo natumwe na satani ahubwo ikibazo fite nica abantu ari kuroha mwirimbukiro yarabatwikirije ubwenge ariko bw'isi bw'abadayimoni bumwuzuyemo ubwenge bw'isi bw'abadayimoni burwanya ijambo ry'Imana rivuzwe ngo nihagira undi muntu ubabwira ubutumwa butandukanye nubwo twababwiye nashaka abari mare kuvuye mu ijuru avumwe none ndi kubabwira ubutumwa ndi gusoma mu ijambo ry'Imana undazanye kritike z'ibitekerezo byiwe azanye kritike z'ibintu yagiye kurahura ngo nubwenge ngo nimurebe n'ibindi bintu byose bitandukanye eske ashingira kuki ashingira kuki ashingira kuki avuga ngo damiye ngo bino bintu ngo ni umwuka wa satani wabimuhishuriye ese icyambere ni ijwi ry'Imana ryabimubwiye ese ni Imana yabimweretse ni igiki icya kabiri Yesu bavuze ko ari dayimoni umuhaye gukora ibitangaza Pamphile sinamuhanuriye ngo mubwire ngo umve ko Imana ivuze ngo nyuma mbwire ngo namuvangiriyeho sinamutuburiye sinamuhakinza amafaranga sindi no kwirwanirira ahubwo ubutumwa natambukije Pamphile ari gusenya mutega amatwi imwe mwabwumvise akarenza umunwa karusha ihamagara kuba Pamphile avuze ngo ni mu rukuburozi ntibyavuze ko byababujije kubagira mu matwi nimubiruka nimubyumvire ikuzimu muzagerayo muzamanuka ikuzimu ndabisubiramo nimutihana muzarimbuka ahubwo hari ikintu ndi gutekereza Pamphile yigishije ko icya cumi kitabuza umuntu kujya mu ijuru ariko ngo Imana intuma ko nimutabyishyura muzarimbuka yagotomeye amafaranga menshi amiragura amafaranga menshi arebye abona biri kumugonga ntiyabyishyura ahitamo kuvuga ngo reka mbe umwanzi w'ubutumwa bwiza murwanye reka mbabwire urakeka ko impamvu yarwanyije ubutumwa bwawe ari uko bwamukoze ku mutima kabona ntago yabivamo bamiraguye amafaranga menshi cyo ni cyambere sinawe gusa nabagiye banandika mu commentaire ndababona uko gukunda iyo mitungo kwanyu uko gukunda amafaranga Yesu aravuze ngumo yaravuze ngo ntago umuntu yakorera abami babiri yakwanga umwe agakunda undi ntago bintunguye ntago mushobora gukorera Imana ngo mukorere n'ubutunzi ngo mubishobore ntago mushobora gushinga business zo gukorera Imana ngo muvangemo n'irari ry'ubutunzi ngo mubishobore ahubwo mwakwanga umwe mugakunda undi Yohana yaranditse mu nzandiko aravuga ngo umuntu nakunda iby'isi aba yihindukiriye kuba umwanzi w'Imana hari abandi rero bari kugenda ukundi kuntu ari bo banzi w'umusaraba na Pamphile wo kuri Beura uwashyingiwe n'umwanzi w'umusaraba ndabivuga nawe nabimubwira Pamphile urabizi reka mbabwire Pamphile nta kintu kibi yankoreye munabyumve ntiyantutse ntiyambesheye ku giti cyanjye ngo tube dufite utundi tuntu twagonganiyemo ku ruhande sinamuzi twahure kuri Beura Pamphile ntago nigeze ngeriwe ngo nicwe n'inzara mbibabwire mu byo namubonye karakterize umubiri n'umwana mwiza ariko mu by'ijambo ry'Imana mwitonde twahamagariwe kuvuga ubutumwa bwiza tuniyemeje gutukwa no gushyirwa mu nzu z'imbohe kubwo ubutumwa bwiza twahawe kuvuga muri bino by'ubutumwa bwiza Pamphile n'umwanzi w'ubutumwa bwiza n'umwanzi w'umusaraba abantu 1019 abantu 2027 bumvise ubutumwa bubabwire ngo nimwihane ibyaha byanyu kuko ubwami bwo mwijuru buri hafi none arahindukiye ngo ni mu rukuburozi mwamize ese ubwo ari njye na Pamphile utanze uburozi ninde
nje na Pamphile utanze uburozi ninde icya kabiri umva uburyarya bw'abantu bushingiye twarashoje ndamaza nese kudashyizwa nimero zanjye za telefone arambwira ngo ntago nyashyiraho nimero z'abakozi b'Imana mu buryo bwo kubarinda kuko nazanywe kuma YouTube no kuza gushaka ubutunzi cyangwa se ngo namamare ntago umuntu uje kurya yitabwira abantu ngo nibihane ntago umuntu uje kurya yite kuma YouTube abwira abantu ngo nimukiranuke mubane neza n'abantu mubana mubane neza n'abaturanyi hoya naje gusoza ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana arangishe arambwira ngo ntago nyashyira nimero z'abakozi b'Imana kuma YouTube buke ngiye kubona mbona abantu bari kujya bamagara Pamphile ngo muduye nimero za Damie akazibahereza bakamamagara ese nimba kwarukundinda ngo batamamagara kuki yazitanze ubundi bakamamagara ese ubundi bwo yarandinze iki rero mu kiganiro yaravuze ngo mu rukuburozi mwariye bw'abahanuzi b'ibinyoma by'amadini wapi Kristo ashyira umwuka mu bahanuzi hoya yaravuze ngo yaravuze ngo naracyumvise yaravuze ngo mu rukuburozi mwariye mwahawe na Damie aranagakatinga agashyiraho ndakabona nakabonye ndi kuri yindi cano ngiye kuvuga uyu ni umukozi w'Imana mu Rwanda abantu bafata nk'icyitegererezo ariko ni indyarya ese yashoye amafaranga agira ngo ahereze abantu uburozi yatanze amafaranga kugira ngo ahereze abantu uburozi yantegeye moto kugira ngo agabure abantu uburozi ngo no gukorera Imana hoya ntabwo maze iminsi kuri aya ma YouTube muriho uri kumva nepo ntabwo mazeho iminsi mazeho igihe gitoya na mezi make cyane abarirwa ku ntoki ariko ndimo ndabona abantu bashinze aya ma YouTube baribye identity yo kuvuga ngo nabakozi b'Imana ariko ari business bashinze izingizi ndimo ndabona tutuma bwa ngo na ma channel y'iyobokamana menshi muri yo ndi kujya mbona bari kwitwikiriza umwambaro w'ibyo donc ni nk'intama ni nk'isega yambitse uruhu rw'intama ariko mwe imbere ifite gahunda yo kurya izo ntama ni nko kuvuga ngo intama isega isese mu ntama ariko yambaye uruhu rw'intama harimo bafite iyo migambi niyo mpamvu rero Damie urakoze cyane turakeye kugira tujya tugana ndifuza ko tuza kubigana neza tugasobanura abantu ariko se ndi kwibaza Pamphile yarwanyije ubutumwa watambukije kuvuga ati nimba yarabonye ko ndi umukozi w'Imana akabona ko nagaburiye abantu uburozi akabashikaza ko banaruka ubwo burozi uti nimba ari uburozi kuki yaburekeyeho abantu akabakomeje kurya ubwo burozi bikiriho kujya tabisibye yuko yabonye ko yahishuriwe ko ari uburozi ko yahishuriwe ko ndi Antikristo kuki adasiba ibyo bintu ngo abantu bareke kurya ubwo burozi ndi kwibaza umaze kubona ibyo ngibyo mu kiganiro yasohoye akwiciye ivuga butumwa wenda katubiga gutyo ese waba waramusanze cyangwa ngo umuhamagare umuganirize akubwire icyabimuteye mbere yuko wenda umushyira hanze Ngo nataza kumva ko hagiye mugiye gukurura intambara cyangwa se tugiye guhangana ntabwo nazanye no guhangana mu byumve ngiye kubabwira kino kintu Yesu Kristo yaciye umugani wa nyamutunzi na Lazaro nyamutunzi ari kuzimu Lazaro ari mu gituza cy'Aburahamu mu ijoro no nyamutunzi yasabye ko yazuka kugira ngo aze kubura bene se batanu bari hano ku isi Aburahamu aravuga ngo bafite Aburahamu na Mose bazabumvire niba tabumvira nubwo wazura n'uwapfuye nubwo azuwapfuye yazuka ntabwo bakumvira noneho Pamphile nubwo namubwira turi kumwe ntabwo yakumvira kubera iki Yesu yaravuze ngo mwabafarisayo mwe kuko muvuga yuko mureba kandi mutareba icyaha cyanyu kigumaho icyaha cyanyu gihoraho mbega bavuga ko bareba ariko batareba none rero iyo aza kuba afite ishyaka ry'Imana koko nari kugira ku ijambo rya nyuma mvuze ngo amena turashoje agatavuga ati banyabuneka nyamuneka buno butumwa Damie yavuze n'uburozi uwo mwanya ariko ntabwo yigeze abusenye ikindi nigeze numva avuga ngo Imana ya Damie ni ingome Imana yanumye ni ingome ushobora kuba utayizi n'abandi mushobora kuba mutayizi ariko Imana yantumye ngiye kubabwira iyo ari yo kugira ngo muyimenye Imana yantumye ni Imana ya Aburahamu
Saduraka Meshake Bedenego, mwitanura ry'umuriro. Ni nayo yemeye ko ntinyuka kuko no mwitanura ry'umuriro nubwo washyiramo navamo. Ikindi ni Imana yemeye ko abi Sodomu ni Gomora barimbuka bari bafite amaso abiri nkayo natwe dufite, amaboko abiri nkayo natwe dufite, amaguru abiri nkayo natwe dufite. Icya kabiri, iyo mana mvuga yantumye ni Imana yemeye ko umuriro uva mu ijuru gatwika Abihu na Nadabu mu Barewe 12. Icya gatatu, iyo mana yantumye ni Imana yemeye ku isi ya mbere irimburwa ikarengerwaho n'amazi. Imana itarababariye imidugudu y'i Sodomu ni Gomora, Imana itarababariye isi ya kera kubw'ibyaha byawo, ikarokora Aburaha, ikarokora Nowa n'abandi bo gukiranuka barindwi. Iyo ngiyo niyo yantumye. Rero iyo ngiyo, ikindi iyo yantumye ni imwe yavugiye muri Yesu. Yesu yandika muri Luka 10, avuga muri Luka 13 rimwe kugeza kuri 5. Haravuzwe ngo nuko muri icyo gihe hari harabanyagariraya bari bicaye bamutekerereza iby'abanyagariraya. Pilato yavangiye amaraso n'ibitambo. Yesu Kristo arababwira ngo mbese mugira ngo abo banyagariraya bababajwe batyo barabanyabya kuruta abandi b'abanyagariraya bose? Ubwo bababajwe batyo ndababwiza ukuri ko atari ko biri, ahubwo namwe nimutihana muzarimbuka mutyo. Imana yantumye niyanyuze muri Kristo ibwira abantu ngo nimutihana muzarimbuka. Imana yantumye niyatumye Yohana iramubwira ngo genda ubwire abantu bihane. Yohana aravuga ngo nimwihane ibyaha byanyu kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Imana yadamiye niyo ngiyo. Ibi turabyita ko ari ukurwana ari ishyaka ry'umurimo w'Imana cyangwa turabyita ngo iki? Murakoze. Ndimo ndagira ngo byibuze abantu bari bamaze kwizera ibinyoma Pamfili ababwiye bongere barebe kure cyane batekereze bamenye ko ni baramuka bizeye inyuma Pamfili ababwiye bazamanuka ikuzimu. Ndabisubiramo, nimutizera ubutumwa bwiza sinikubatsindagiramo. Nagira ngo mbibutse yuko byabageze mu matwi ni byanyu. Ni ukuri ndabivuga pe, ntabwo muzajyanwa mu ijuru nuko mwavuze ngo tugiye iwacu mu ijuru. Ntabwo muzajyanwa mu ijuru nuko mwize ngo muri kujya mu ijuru. Ntabwo muzajyanwa mu ijuru kuko babahanuriye. Ntabwo muzajyanwa mu ijuru kuko navuze buno butumwa. Ntabwo muzajyanwa mu ijuru kuko namwe mwizeye ko mugiye mu ijuru. Ahubwo Yesu yaravuze ngo mushiki wanjye mwene data na mama, nabumva ijambo ry'Imana nuko ibyo data wo mu ijuru ashaka. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, yaravuze ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Icya gatatu, umbwira ngo mwami mwami siuzinjira mu bwami bwo mu ijuru keretse ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka. Rero amagambo mufite n'ibinyoma mufite no kwibwira kw'imitima yanyu mufite no kwiyobora kwanyu mufite n'imyizerere yanyu mufite ariko itandukanye no gusoza ijambo ryanyuze mu kanwa ka Kristo irapfuye. Irapfuye. Nagira ngo babwire ngo nyamuneka tuzacirwa urubanza n'ijambo ryose Yesu Kristo yavuze. Kuko Yesu aravuze ngo ibyo mvuga simbivuga ku bwanjye, data wantumye ni we wantegetse ibyo mvuga. Umuntu nanyanga ntiyemera amagambo yanjye, afite umuciraho iteka. Ijambo navuze ni ryo rizamuciraho iteka. Yesu baramubaje ngo uri Kristo umwana w'Imana? Mbere baramubajije ngo nibutware kibugutera gukora ibi? Ubwo aribwo araceceka ntiyababwira ubwo aribwo. Abandi baramubaza ngo uri Kristo umwana w'Imana? Kuko igihe cyari kitarajya cyo kugira ngo yimenyekanishe, arababwira ngo nubwo nabibabwira ntimwabyemera. Ariko baramubaje ngo nyuma agiye gupfa, baramubwiye ngo uri Kristo umwana w'Imana? Abwira umwami umutware wari ubimubajije. Uwo mwami aramubwira, Yesu aramubwira ngo urabyivugiye, ndiwe. Ikindi, Yesu baje kumufata agiye gutambwa aravuga ngo nabanye namwe mu nzuzi mu nsengero, mu nzuzi nsengero, mu masinagogi, mu masoko, mu maguriro, hantu henshi mu mihanda ntimwamfata. Ariko iki ni igihe cy'ubutware bw'umwijima. Ahubwo biteye agahinda kuba uwo twakwita ko ari mwene data abaye ari bunyurwamo n'ubwami bw'ubutware bw'umwijima kuba umwanzi w'umusaraba mu izina rya Yesu. Birababaje, birababaje. Nimba naza mvuga ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana nkanasoma Bibiliya mvuga ijambo ry'Imana ndaribagaragariza, yebaba we, noneho undi nawe akaza senye, eske ubundi ubwo mutega amatwi
nimba ndi kuvuga ngo ndimo ndajya mwijuru pafire ngo ari kujya mwijuru nayo wanditse ngo muri mu makomantere nagombye kuvuga ngo nawe ngo uri murajya mwijuru ubwo ubundi nitugira ku marembo y'ijuru twese tuzinjira ubwo nabo tuzagongana ubundi ibintu murimo murabizi ubundi imikino murimo murayizi ese bavandire kambabaze ubundi uyu muhamagaro murimo ubundi murawuzi ese iyobokamana murimo ijambo ry'Imana musoma ubundi ibintu murimo murabizi muri gupfa kubijamo ese mwari hamagaye ese mwari shoye ese mwari toye ubundi bite byanyu mwaretse gukina mwagabanyije iyo mikino mwabavuga butumwe mwaretse mwakinye n'imyenda mwambara ko ariyo muvuguta mu gitondo n'ejo mukayivuguta mwagabanyije iyo mikino ubundi mufite uzi ko mufite agasuzuguro ubundi bite byanyu ubundi amaraso yamenetse ku musaraba n'iribatiro n'agakinisho ntabwo agakiza ari agakingirizo please mutega amatwi mugabanya ku gasuzuguro mufite mwangirwa abakozi b'Imana mwe mwarihamagaye mugabanya ku gasuzuguro ntabwo agakiza ari ribatiro mumenye ko uyu muhamagaro n'uyu murimo Imana yatanze umwana wayo none we gutanga n'udufarango dufite byarakunaniye kasuzuguro kabika kazamutse urafata amaraso ya Kristo yamenetse ukayabyinamo kiri wanzenze nta nisoni ufite urayakinamo nta bwoba erega nta nubwo umutima urino kugucira urubanza warangiza ngo uzajya mwijo niryanye ko niryaso niryande warariguze se wara ntabwo ijuru ari gifti ntabwo ijuru ari amayinite bohereza kuri telefone ntabwo ijuru amafaranga akira kuri mobile money ntabwo ijuru apfunyika muri envelope bwami bw'Imana n'ubw'imbaraga nimba ibyo murimo mutabizi mushyire hasi ntabwo Imana yahamagaye abantu ngo bajye gutoba umurimo wayo ndabisubiramo nimba muzi ko ibintu murimo mwihamagaye mushyira hasi mugabanye Yesu yabize ibyuya ku musaraba wigeze ubira ibyuya bisa n'amaraso yabize ibyuya bisa n'amaraso wowe wamanuye ibitonyanga by'amaraso bingahe niwakubwira ngo gukure urutoki witangire abantu nago wabikora warangiza urimo urarwanya ubutumwa ariko mbabara munyumvira gasuzuguro kanarenze pe Imana iravuze ngo mugire gutya nawe muntu iravuze ngo wamana uvuze ibyo bintu ni satani bivuze pamphile ibintu wavuze nugera ikuzimu uzabisangayo impamvu ntavuze ngo nugira mwijuru nuko ijuru batari twerera bwami bw'Imana n'ubw'imbaraga hari utunungu Imana igwereza ubugingo ntabwo ubugingo babutwerera burakorerwa bwami bw'Imana n'ubw'imbaraga rero iyanumye niyo yiswe dayimoni niyo yiswe satani izakubaza nimba ari satani izakubaza nimba ari dayimoni uzaje kuri sheni wagiyeho usaba abantu imbabazi kubera ibinyoma wababwiye ubabwire ngo pamphile mbasabye imbabazi nigishije ibinyoma bitari ibyo ngibyo wowe niyo mbaga izakwizera muzamanukane pfiriya rero si we wenyine n'abandi bakozi bana batandukanye muzi ko muri gukina muri aya maraso azabamanura azabagezayo ijambo ry'Imana mu Barewi 22:9 riravuga ngo niba atari gatanu yavuzwe ngo nicyo gituma bakwiriye kwitondera umurimo nabarindishije kugira ngo utabazanira icyaha ukabikisha nepo mbona abantu bakata ibintu ibiravuze kuri icano ntubikate ntubikureho mbona abantu bakata ibintu ibintu navuze kwicana ntubikure Damien ka aha warakaye ndabona wabirakariyemo abantu bashaje kwita bibaza ati si muntu kwa birakariye ni ugiye guhagarara Yesu mu isi ko ndeba agiye kumubura navuga ati amaraso Yesu yamenye saa yanyu ndabona ibintu by'ibigiye kuba byabaye danje Damien ibintu urabyumva ashaje kuvuga ati yabirakariyemo wabyumva ashaje kujya kuvuga ati uri gutera ubwoba Yes noneho abantu ntago nigeze mbirakariramo ico ni cyane ahubwo ntewe agahinda nifuhe ntewe agahinda ariko nepo mbabarira umbwire uwaguha nguma n'ukugeri kuzimu mu muriro umare mu amasaha abiri umare mu iminota 50 umare mu icyumwe umare ukwezi umare imyaka 10 umare imyaka 100 umare imyaka 1000 umare miliyoni hamwe Yesu avuze muri Mariko 9 ngo aho urunyo rwabo rudapfa n'umuriro wawo ntuzime none Imana izanye ibintu bituma abantu batamanuka kuzimu none umupfapfa gupfapfa mana
Ntabwo mbizi, simbizi, simbizi. Nimba ya ma YouTube mwara yashinze. Ngo mubone indonke, mwiro abantu. Kuzimu ni habi. Mwiro abantu. Mwije nabani kuzimu. Mwiro abantu mugabanye. Ubu no bugingo Imana izabubabaza. Aya marasi Imana izayababaza. Buno bugingo Imana izabubabaza. Muraba gome mwabakozi b'Imana mwe mwigisha ibinyoma ngo abantu batabavaho muri imbyarya muzabona ishano mwabashumba mwe b'ibinyoma buno bugingo Yesu yapfiriye muzaburyozwa muzababazwa birenze uko abandi bababazwa muraba gome mwandyarya z'abakozi b'Imana mwe muri babi nimwe mwagambaniye Yesu abatangi ni bo bamugambaniye ndabisubiramo Buno bugingo bw'amatorero bw'abakristo bari mu matorero no mu madini buri kurimbuzwa n'ibinyoma byanyu ngo abasubscribers banyu batagenda ababahereza amaviews batagenda ababahereza amaturo batagenda abantu babazanira amafaranga batagenda mukakira amaturo y'indaya mukakira ibya 10 by'indaya nimubwira abantu kwihana muzapfa ndabisubiramo muzarimbuka buno bugingo muzaburyozwa muzabubazwa mumenye ku mwana w'intama w'Imana yatanze ubugingo bwiwe mu kimo cy'abano bantu rero si Marco mana ariko mana Imana itabare itorero rya Kristo rirarwaye rirarwaye kandi ryamunzwe nabibye identite y'Imana bita bakoze ibimana itorero nibyo rirwaye cyangwa dini nibyo rirwaye harwaye abiyita abanyetorero harwaye abaririmo nyiraryo ni muzima ariko abiyisi itorero abibye identite kuvuga ngo twe turi itorero rya Kristo turaba Kristo icyo twakisi itorero rya Kristo turebesha amaso y'umubiri turebesha amaso y'umubiri rimunzwe n'intare n'impyisi n'ibisimba n'ibihunyira n'amasega yaseseyemo yuriye ataranyuze mu irembo rero Imana izabaryoza ubwo bugingo muri kwanga kuvuga ukuri ngo mutitiranya n'abantu mudahomba ariko yabambwe n'ubwo butunzi muzashokane kuzimu Uyu munsi bya byose uyu munsi turacyari ku ntebe y'imbabazi turacyari ku ngoma ya Kristo birashoboka yuko bakwihana ahubwo numva twabagira inama tukabwira ati mwihane Sibyo Damien Twabagira inama ngo bihane bareke inzira bari barimo ko biracyashoboka yuko bakwihana iyo kuzimu ntibaryemo akazajya mu ijuru biracyashoboka Obese ku ijambo ry'Imana bivuze ngo ni mwaturana ibyaha byanyu yepo uzano hose ndi kujya ngiye nangera bari kumbwira ngo intumwa ya Satani intumwa ya Satani utega amatwi yumve noneho none se intumwa ya Satani Satani nkorera utarampa imodoka ngendamo yaba mari iki kabiri Satani nkorera utarigeze umpereza buri kintu cyose nkeneye amari iki wo Satani abandi mo gukora ikindi rero ibyo ntabwo ari ikibazo ahubwo kwihana abantu bita kwihana imbere y'Imana n'uburyarya ntagaru kwihana nge ndumva igikuru waratanze message ikagenda urubanza rweruka ukarovo utunga Imana yaguhaye ukabutambutsa bukagenda ibyo kuvuga ngo intumwa ya Satani wasenze Imana Imana ikagusobanura kugira ngo wisobanure ntabwo ndimo nisobanura nta nubwo tuza kuma YouTube kuko twabuze icyo dukora nta nubwo tuza gutampureza no gutwara igihe nta nubwo tuza kugira ngo dukunde tuvuge tubone ibyo tuvuga nako ntabwo tuza kugira ngo dukunde tuvuge nta nubwo tuza ngo tugize umusaruro yego nimba nta nubwo tuza ngo dutampureze dukunde twifotoze ntabwo turi beza ni tunambara neza ngo dukunde twipublisting kuri ama YouTube tuza kugira ngo dutambutse ibintu kandi ibyo dutambukije bibonwe haboneke umusaruro wabyo rero nimba ubaye inkomyi y'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana uri gishitsi kirimburwe kivanwe mu nzira kandi icyo kishitsi kugira ngo kirimburwe kivanwe mu nzira nuko ubutaka gitewemo buri buze kunyeganyega rero uwo muntu icyo gishitsi kimurimo kimurimo yemere anyeganyezwe kivanwemo kirimburwe nyirabyo rarabigira mu ruhare nuko ari bugenda gasaba imbabazi abantu bari bakiri ubwo burozi yabashyizemo bwo kuvuga ngo ntimwizere ubu butumwa mu rukebono burozi ahubwo abari ubabwira ko yabaroze abari ubabwira ko yabaroze noneho ibyo basabwaga kwizera babyizere reka mbabwire noneho nimba ari ibyo he kugira umuntu mbeshyira gusa ariko nushaka kumbeshyira ambeshyire nta kibazo hagira umuntu uvuga nimba narigeze mfata akampamagara kumbwira ngo tanga amaturo icyo ni cyambere cyangwa ibya 10 nigishije bimpereza gatatu cyangwa naramubwiye ngo tanga igitambo
kugira ngo ngusengere kuri ibi nibi noneho mbere yo kujya ngo abanze badiskate yuko ndi kwisobanura kubwo ibindi ntegere ntago twaje kugira ngo dushake indonke muri bino bintu by'iyobokamana jamais ese ubona pamphile ibi bintu bwa mbere ragutumiye mu kone kiganiro cy'ambere kiranarebwa cyane cya kabiri cya gatatu bigira ku bice ndafiteka bitanu ibice bitanu byose bitanu kandi byose byarebwe cyane arangije aza nyuma avuga ati mu rukuburozi damiye yabashyizemo ubona wara kuno bavuze ngo ni views bashaka ese views yashaka yazibonye yashakaga izindi rero mubona ari iki byihishe inyuma ni kibona kibirimo inyuma ku buryo byaba bigeze ku rwego ku buryo mwamutangiye kuvuga nawe akavuga n'undi akavuga ibintu biragarukira he niki kibyishe inyuma birakemurwa niki nuko nta bwenge bw'Imana bafite yego ikintu kibyishe inyuma nuko ibintu barimo bakora nta bwenge bw'Imana burimo yes ijambo ry'Imana ravuga ngo yes harimo ibintu bine icyambere abakozi Imana bameze nk'uyu nguyu icyambere n'abagome icyo ni cyambere n'abagome ndabere ku bugome bw'abantu buri icyakabiri icyakabiri nta bwenge bw'Imana bafite ijambo ry'Imana muri Yakobo riravuga ngo ubwenge buva ku Mana bwishimira ukuri none ubwenge buri muri abo bantu ubwo buri kurwanya ukuri icyo ni cyambere ikindi ijambo ry'Imana ravuze ngo kuba uwiteka nibwo bwenge none ibizanywe n'uwiteka Imana iri gushaka yuko byubahwa bikumvirwa biri kurwanywa ikindi cya kabiri cyerekana ko ari ubugome ijambo ry'Imana riravuga ngo urukundo rwishimira ukuri none abantu bari bagiye kubaturwa nuko kuri bose bari bagiye kubaturwa nuko kuri bose ntago bake batuwe nako kuko habonetse inkomyi ituma ubwo butumwa butizerwa mu minsi y'imperuka bimwe biranga iminsi y'imperuka damiye bavuga ko ubutumwa bw'Imana ubutumwa bw'uvuga kuri buzabera buzaba inkomyi abantu ntago bazemera kumva ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo yamwe yavuga mu minsi y'imperuka abantu bazakunda bigeneye inera ryabo bazanga ubutumwa bwiza ahubwo bemeke ubutumwa bwa shitani aho ni ko byerekana kugira kwa Yesu byamaze gusohora ibimenyetso byerekana ko ari iminsi y'imperuka Kristo azakora ku mugaragaro ibiki n'ibiki byose biri kugenda bigaragara aho ko twaba twageze mu minsi y'imperuka ubutumwa bwiza bwabaye bwatangiye kuba inkomyi harimo n'ubutumwa bwiza waba waratambukiye ukaba bwabaye inkomyi ahubwo numva ko twakwibaza ngo ko twakanagiye mu minsi y'imperuka ubutumwa bwiza bwatangiye kuba inkomyi bwatangiye kurwanywa na bene data hakorwa iki dusenge gute numva ko twakibaje gucyo iki kintu wakinsubiza gute yes urakoze Yesu Kristo aravuze ngo muzangwa na bose cyo ni cyambere cyangwa umunsi w'imperuka yes muzangwa na bose muzarenganywa yego muzatukwa muzagambanirwa muzashirwa mu nzu z'imbohe Pamphile afite yes ntabwo afite amafaranga menshi ariko ashobora kuba ayafite noneho ikindi harindi ijambo ry'Imana ivuga ngo baziguriza abigisha b'ibinyoma bahuje n'irari ryabo abakozi Imana b'ibinyoma n'abakristo b'ibinyoma bajye bahura ibinyoma byabo bikomeze kuguma hagati muri bo ikindi Yesu aravuze ngo namwe nimusinde imitima yanyu itagwa ivutu wa munsi twabatungura rero iyo umuntu amaze kugwa ivutu ry'ubutunzi iyo umuntu amaze kugwa ivutu ry'ibyaha aratungurwa rero iminsi y'imperuka ibihe by'imperuka twabigezemo na mbere hose ahubwo areka mbabwire kano kantu nepo ntago turi mu minsi y'imperuka nta nubwo turi mu masaha y'imperuka nta nubwo turi mu minota y'imperuka cyukure yes reka mbivuge gutya ntago turi mu myaka y'imperuka ntituri mu mezi y'imperuka ntituri mu minsi mu byumweru by'imperuka tubwira nibyo shingiye ntituri mu minsi y'imperuka ntituri mu masaha y'imperuka ntituri no mu minota y'imperuka ahubwo turi mu masegonda y'imperuka mubimenye umunota kuwundi isegonda kurindi impanda yavuga none rero turabivuga ikibyimbye kimeneke abakurura iminwa bayikurure abakurura amazuru bayakurure abaturwanya baturwanye amatorero turayajyamo
amagurupe turayajamo, amaradio turayajaho, ama YouTube turayajaho, noneho kinongeye kubindi YouTube zimwe na zimwe turazifunga zifunge zicare we nande nje nande nje nande uri kumva yes rero uburyo tugomba gusenga n'uburyo bwo gusenga ariko tunaba maso iyo ubona abantu bari munsi y'igiti cy'avoka kandi ukabona izo avoka zirimo zirimanura zigwa mu mitwe y'abantu kugira ngo abo bantu barinde ibyo bihosho by'ibyo biti ngo ubateramuye kugira ngo bavemo cyangwa hoya utema icyo giti kikahava kibagwiriye yes no ukigwisha ku ruhande yes rero iyi miyoboro nayo irimo kugigenda itambukaho ibintu byo kuyobya abantu nabyo byicaye bishobora kuba byaba byiza ntabwo Imana yigeze itanga ubwenge bwo gukora ama izi technology kugira ngo ibinyoma bikwirakwire Imana azanye izi technology kugira ngo ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana bukwirakwire ku isi yose impande ivuge itorero rizamuka hari ikibazo nakwibaza n'undi muntu wese yakwibaza muri kano kanya Damien mu butumwa bwiza wagendaga utanga mu butumwa bwa ku Imana yaguhaye wagenda gutambutsa ahantu akuru uwo mugabo ese mu byo mwaganiraga yigeza kugira ngo uvuge ibi ngibi wanga kubivuga yiza avuga ati kuko tuzi ko n'abantu bajya bategura inkuru yiza kugira ngo dutegure inkuru imeze gucya urabyanga twenda tugakeka ko mu byo mwapfe naho kanu gashobora kuba karimo kuba kubwira ibintu ngo mutegure inkuru itwike cyane zamure kuko wavuze cyane yuko ari views ziri kubitera wenda shaka usanga yabwiye ati dukoze gucya views zaboneka cyane dukoze gucya views zaboneka cyane wenda ugasanga umurongo arimo atari uri mu kabyanga ugasanga ruha isabu zamuka ikintu ndi kubona kimeze nk'intambara gato yawe nawe byaba byarabayeho ntabwo yigeze ambwira ngo dutegure inkuru runaka ahubwo yarambiye ngo uzirinde kujya ku bintu bya ama YouTube menshi kandi ntago mbikubiye kugira ngo dukorane ahubwo nuko ku ma YouTube abantu bahandurira ese ari kungira inama yo kutajya kwandura abona naramaze kwandura ku nuburyo ubundi umuntu winyuranyuramo cyane yivamo yes noneho rero iki reka twigire ku bundi turaza kubihuza mu kanya tugakora abantu babiri reka dukomeze tuze kubihuza mu kanya neza tubihuze neza turi icyo twakora kugira ngo nabantu bakomeze bakurikire utungwiza bwa Yesu Kristo yes nyuma yo kujya kuri Beura washingiwe nagiye kuri Zaburisha nabonaga Zaburisha nkavuga ngo abanyarwanda babonye sheni bafite sheni yo kureberaho ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana ijambo ry'Imana ariko nayo ngenzuye ndebye kure sanga ni ikinyoma naragiye Brazil turagenda turaganira mbo arambwira ngo uriye ngo mpagusange ndamubwira ngo twakorera muri alarume arambwira ngo ntabwo njya mpakorera na mbere hose mbo arangije arambwira ndamubwira ngo ubwo arambwira ngo ni intege njye kumureba ndamubwira nti uyu mwanya n'uyu munota ntabwo ndibuze kuko ntabwo mfite amafaranga niteguye ngo mpitenza arambwira ngo fata moto saa munani ubu ngezeho yambwiye saa munani saa sita gutyo ubu ngezeho dutambutse ubwo butumwa fata moto ndagenda ndahagera mpageze ndabutambutsa maze kubutambutsa nkicaye aho ama telefone yanjye anyaka telefone yanjye arambwira ngo ufitemo wifi ufitemo mega ndamubwira ngo yego zirimo arafungura ajya kuri internet arangije ajya kuri YouTube anyereka ikiganiro pamphlet yatambukije cyuko ndi intumwa cyuko natumwe n'abadayimoni cyuko baruka uburozi nabahaye mwuko wa satani ari wamishura ibyo bintu kandi Imana Damien ari ingome noneho mitambwira Brazil ngo Brazil ubutumwa ngiye gutambutsa ube maso umbaze ibibazo cyane icya kabiri uzi uri buryo usomera imirongo umwe ku wundi ku butumwa ngiye gutambutsa mbo kugira ngo abantu batabukurikirana kuri Zaburi nabo bakagira ngo
n'ubutumwa bwa Satani koko bitewe nuko utabajije. Dore wowe ubimenye ko uwo mwukuzamutse ariko mbere yuko mutambutsani wawe. Rero ube maso mutambutse kugira ngo icuri bushidikanyeho. Ubaze kuko mbono ubaza cyane. Ndabimuteguza. Ndabutambutsa. Ijambo rimwe kurindi. Neno icyantangaje Brezile yagiye kwandika ku izina ryanjye arandika ngo intumwa ya Satani. Ese nari mubwiye ko ndi intumwa ya Satani. Icyo ni cyambe. Mwagiye mugabanya guharabikana n'ubupfapfa. Nari mubwiye ko ndi intumwa ya Satani. Nitwa Damien, ntago ndi intumwa ya Satani. Uwo ni Brezile, icyo ni cyambe. Kandi ubwo nari ngize ngo mbonye umukozi w'Imana, tugiye gufatanya kugira ngo ubutumwa bwiza abantu babwumve kuko cyano yiwe yumvwa cyane. Icyo ni cyambere. Icya kabiri. Agiye kwandika kuri titire aravuga ngo Damiye biti numwe ya Satani ukekwa ko yagiye kuzimu mwitondera ubuhanuzi ari guhanura. Ngaho nyumvira. Nzanye ibintu Imana intumye mbimunyujije ngo abantu babyumve, asabwira abantu ngo babyitondere, ubwo suragira ngo umbwire abantu bazaje basomye titire. Baro bagikurike ubwo butumwa. Nawe numwanzi w'umusaraba Brazil, nawe ugomba kwihana. Ntabwo ubutumwa natambukije ari ubutumwa bwa Satani. Mwese muri abanzi w'umusaraba, abantu bazizera gute muri inkomyi z'ubutumwa bwiza? Mujye mwandika ku matitre ubusobanuro bw'ibintu umuntu avuze, ntimukamuhimbire. Nari nkubwiye ko ndi intumwa ya Satani. Icyo ni cyambere. Nari nkubwiye ko ndi intumwa ya Satani. Brazil nigeze mubwira ngo ni intumwa ya Satani. Nitwa Shimimana Damien, ntabwo nitwa intumwa ya Satani. Icyo ni cyambere. Cya kabiri, nushaka kunyite rwose intumwa ya Satani, ariko suko umaze kwandika ngo Damien witwa intumwa ya Satani, uvuga ko yagiye ikuzimu kandi ubwo butumwa ngiye gutambutsa akaba yabanje no kubwumva, yanambajije, yanabwemeye, yanabwakiriye, yambaje n'ibibazo, yanabwumvise, kuki agiye gushyira ibyo bindi bikomateri, ibyo bindi by'ibititre? Ubundi bizanywe n'iki? Bivuye hehe? Ni ukugira ngo abantu sinzi. Rero simbizi bino bintu murimo. Umenye ari imikino we, umenye ari imikino. Nanjye mbyuka igitondo kimwe nshinge cano ni imikino murimo ngo mubimenye muyireke. Mwambabariye rwose, mwakwihanganye, mukagarukirizaho. Muri kwikururira umujinya n'uburakari by'Uwiteka kuko imikino mwagiyemo ntago muyizi. Niba mwaratangiye neza mureka mutangiye gukora nabi, mugabanye. Uravuze ngo yaranditse ngo Damiye bita, ariko ntago urumva nibita. Ushobora gusanga yagendeye ku byo Pamphile yari yavuze kugira ngo abantu bahite bamenye uwo ari, kugira ngo wenda kuri icyo ubutumwa bwiza wenda kujye kubakura mu rujijo, ariko atarakwitaga wenda we intumwa ya Satani, akaba yaranditse kugira ngo wenda birebwe ntawamenye. Ufite mega waba urebye. We yari yandikiye imbere yanjye arandika ngo intumwa ya Satani. Mujye kuri Zaburi nshya murabibona, intumwa ya Satani. Intumwa ya Satani. Icya kabiri, kuki agende ku byo Pamphile yavuze, kuki atagende ku byo navuze? Ashaka yasanze ibyo yavuze ari ukuri. Ibyo? Ibyo Pamphile yavuze ari ukuri. Yes, ubwo we na Pamphile bari mu kebo kamwe rero. Yes, bose rero ni abanzi b'ubutumwa bwiza. Mwese Damien, tuzabwira abantu kumva ubutumwa ku itegeko tubahaye. Hari abatazabwumva uko tubahaye, hari n'abazabwumva uko tutabubahaye, kandi bose tuzabagira, tuzagira abantu babiri. Yego. Ugiye kuvuga uri kubyumva? Ndamba ndabyumva. Nubwo nidutambutse ubutumwa, natwe dutambutse ubutumwa no ku Musaraba TV, hari ubyumva akumva koko bimukoze ku mutima, kumva arihanye. Undi yabyumva shumafa kumva ntacyo bimubwiye, akabireka akabirekira ngo cyakakora nibyo ashatse. Tugende ku ijambo Yesu yavuze, nimba Yesu kuri uriya mubibyi Yesu uramugane Yesu yaciye, yabibye imbuto zimwe zigwa ku kara, izindi zigwa mu butaka bwiza, izindi zigwa mu mahwa nego, izindi zigwa mu butaka bwiza. Hari mu butumwa bwiza uzatangariza, abo butumwa buzagenda bugwa ahantu twakwita mu butaka bwiza. Hari nubwo uzatanga ukagenda bukagwa ahantu ku kara, kandi aho hantu hose niko bigomba kugenda. Ntabwo tuzateka ngo ubutumwa bwose bugendegwe mu butaka bwiza, siko suko bimeze. Njye numvaga rero kuba baravuze ibyo ngibyo nibavuge n'abandi bashobora kuzavuga, ahubwo turebe uyu munsi ko bavuga ngo uri intumwa ya Shitani. Ubundi ni ukubeshya bivuga. Hari uhabwa uri intumwa ya Shitani? Nimba uri intumwa ya Shitani, yes, nibyo turi kujya tugana ko njye nshaka ni ukugira ngo tunakure abantu mu rujijo. Ariko kandi n'abo bagabo nibumva ko ibyo bakoze ari ukuri,
nge numva aho habaho gusaba imbabazi bagakosora ibyo bintu byangije uko mu bigaragara baragukomerekeje barakubabaje bakubereye inkomyi nge numva bya bizi ko bari bukurikira kino kiganiro ndabizi ko bari bugikurikire nabyo gukosora bakaza kwikosora kuko ndi kumva nibikomeza gucya hagatanya hari buze kubonekamo intambara hagatanya hari buze gukubita kubonekamo amagambo menshi cyane kandi ntabwo tuyashaka muri runo rugendo nifuza ko nimba umwe yatsikiye mugenzi wo muhugura aho kandi n'uwakoze mukosa ntiyagareho akemere kosa ajya tukarikosa kugira tubonye tubane mu rugendo ugena mu ijuru ariko tubanye amahoro siko byumva wowe rero kwisobanura ni byiza ariko biri gutwara umwanya kubisobanura nababwiye mu ijambo rimwe yego nta masezerano nigeze sinyana na satani sindi umukozi wa satani kandi ugomba yabwiye kugira ngo umuhunde mushake mu nkunde cyangwa mu nyange ibyo birabareye nakazi kanyu ntago ndimo mpakwa igikundiro ku bantu sindi no guhakwa kugira ngo nemerwe n'aba cyambe nuko ubutumwa nagwaye butangwa neza rwose mu bimenye ntamuntu ndi guhakwa kugira ngo ankunde yaba ari umukobwa yaba ari umusore yaba ari umugabo yaba ari umugore ntabwo ndi guhakwa kugira ngo ankunde n'umukobwa naba narabwiye ngo ndi kugwakwa kugira ngo nkunde anyange noneho muri kubyumva ntamuntu ndi kubwira ngo ankunde kandi ndi guhakwa kugira ngo ankunde nta nubwo pafire yambereye inkomyi yabaye inkomyi y'Imana yabaye inkomyi y'ubutumwa bwiza yitambitse yantumye yitambitse ubutumwa bwiza wowe uri kuburanira Imana yatukije uri wabaye nka ajyaneri yavuze avuga ngo bisha abahanuzi bose ninge sige nange bari kunyeza ngo banyice cyangwa ijya ajyaga kubatsinda kukageza iki kerenze sinzi ijambo yavuze ari kwica abahanuzi ba Bayare yes Imana ishobora kwiburanira Imana ishobora no kwirwanirira yaraje avuga ati ngiye guhagarara mu cyuho Yes. Uri guhagara mu kiho cy'Imana mwese. Tifata gutyo. Murakoze. Ni umwambasaderi n'intumwa y'Imana. Yes. Natumwe n'Imana. Ni ngombwa iby'Imana yantumye ngomba kubisobanura nyine uko Imana yantumye. Ni impombyi ibonetsemo nkamenya uburyo nyivuga kuko naratumwe ntago nizanye. Mu bimenye rwose ntago nizanye. Yego. None rero ntago tugomba gutegeka abantu ngo bumve ubutumwa bwiza ku ngufu. Yes. Ni itegeko. Ikintu nashaka gusobanura ariko umuntu wakwitambika ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana buvuye mu ijuru naba ari na marika w'Imana avumwe umuntu wakwitambika ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana buvuye ku Mana mu ijuru naba ari na marika uvuye mu ijuru avumwe none rero pafire si marayika noneho ni n'umuntu w'inyama n'amaraso upfa akabura n'umuntu none Paul avuga gutyo yarazi ko abo bantu bazabaho none rero Yesu yigishije Isirayeli yose hizera abantu 120 bonyine ikimenyetso cy'uko ari bo bizeye n'uko ari bo babatijwe mu mwuka wera mu cyumba cyo hejuru kandi avuze ubutumwa mu bantu benshi nibi ngiye kuvuga hari abantu bari baracecetse muri comment ariko bagiye gutangira kuzivuga hari n'abantu batajyaga bamvuga bagiye gutangira kujya bamvuga rwose pe rwose mufate amavuvuzera mujye ku maradiyo mbo hari n'abatari bafite nimero zanjye bagiye kuzishaka noneho oya turazitanga twe nkwano nako turazimana twebwe okay yes muzitange nta kibazo muzitange uri kumva bagiye kuzishaka n'ibintu byinshi bitandukanye byinshi ariko ntabwo tugomba gutinya umuntu wica umubiri umuntu uba ufite amataya amabuno manini ariko yamara gupfa navuge ngo nimuyashyire mu butaka bagatero bakajyanamo umuntu rero ntabwo tuzategeka abantu kugira ngo bizere ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana yego hazumva abashaka kumva ariko wumva kumvira azarya ibyiza ariko niyumva ntiyumvire inkote zamurya rero ubutumwa navuze ndabisubiramo ni bariyeri esheshatu ku musaraba muzirebe ziriho bariyeri esheshatu roho y'umukristo icamo amaze gupfa izi barero nimutazitambuka muzarimbuka iya mbere navuze yego nishinzwe kureba ko upfuye warihanye ibyaha byawe mwihane ibyaha byanyu kuko ubwami bw'Imana buri hafi iyo niyo bariyeri ya mbere bariyeri ya kabiri mukiranukira Imana mu mitungo yabahaye mutanga kimwe mu icumi bariyeri ya gatatu mubane n'imiryango yanyu nibareshinzwe kureba ko wabanye nabo mubana mu rugo amahoro yego bariyeri ya kane nishinzwe kureba ko wabanye neza n'abaturanyi bawe neza bariyeri ya gatanu
nishinzwe kureba ko wabanye neza nabo musengana nitoro ryawe groupe yawe abo musengana barriere ya gatandatu ari nayo barriere ya nyuma ni nyanja y'urupfu umuntu yambuka yambukijweho n'imirimo nimuri muri Kristo kaburi umusonga rere ibyo nakazi kawe ariko turaba imana yaremye turemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu rero ubupfapfa bwawe buri hije ijambo ry'Imana ubwihamanire ibinyoma bye kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye aravuzwe ngo bavandimwe simbizi pe simbizi abadayimoni buzuye isi ni benshi satani yugarije isi amahembe yiwe n'abakozi biwe ni benshi cyane ni benshi cyane rero turasabwa kugira ngo kumva ijambo ry'Imana turyumvire kumva ntiyumvire ntacyo bimaze Yesu Kristo aravuze muri Mateo 24 ngo umva amagambo yanjye akayakomeza ndabere kukwasa ameze nk'umunyabwenge ubatse inzu yiwe ku rutare ariko numva ijambo ry'Imana kanarikomeza kuri komeza no kurishyira mu bikorwa eske gutuvuga ngo wizera Kristo ukunda Yesu ibyo gusaba gukora utabishyira mu bikorwa ubundi rukundo umukunda surwo kumunwa icyakabe uje ushushanya abantu ukritika abantu utsinda abantu ikimutwe uyoberanya imbere y'abantu nta muntu uyoberanya ku Mana Imana yavuze ngo njyute kandi ngirondora imitima narangiza nkayimenya icyakabe Yesu aravuze ngo mumpamagara ikimuti databusha nyamara nimukora ibyo mvuga icyakabiri muri inshuti zanjye nimukora ibyo mbategeka yego bivuze ngo nimudakora ibyo mbategeka muri abanzi banjye hari abantu musenga ariko muri abanzi ba Kristo ikimenyetso suko mutaraba suko mutavuga ngo ntago turabanzi be nuko muhabanye nibyo savuga abantu barwa ngo sinjuriho ngo ni Kristo uri muri nje nabambanywe na Kristo none kuri umusambanye Yesu n'abarasambana Yesu uri mu burere nawe ni ndaya ko wiri gusomana Yesu uri muri wowe n'abarasomana ngose ngo ndiho ariko sinjuriho ni Kristo uri muri nje kandi ubujura bwarakumaze Yesu uri muri wowe ni igisambo ngo sinjuriho ni Kristo uri muri nje Yesu uri muri wowe ni umunyamagambo ko amagambo yakwishe ibyo uvuga n'ibyo ukora bitwereka ukurimo uwariwe swat uruwa so satani cyangwa uruwa imana dushingiye ku mbuto tukubonaho amagambo tuvuga amagambo uvuga amagambo bavuga amagambo tuvuga niyo yerekana abo turibo kuko ntabwo washushanya ku mana hoya kandi abantu bagira gasuzuguro nubwibone bwo mu mutima kagira ngo ntago abantu bazapfa you will die abantu bagira ngo ntago bazapfa Imana yavuze ngo namuhaye igihe cyo kwihana ariko ntiyashaka kwihana rero nzamugusha ku buriri mutsemba n'abasamba nebe rero maze kubona yuko abanzi Imana ifite mwisi abanzi Imana ifite mwisi nimba mutari mubizi ntabwo wa mbere ari satani jamais maze kubigenzura abanzi Imana ifite mwisi aba mbere saba daimoni abanzi ba mbere Imana ifite mwisi nabigisha bibinyoma kuko ijambo ry'Imana yavuze ngo murwanye satani azaba ngo rero abigisha bibinyoma bo ni inzira ijyana abantu mwirimbukiro yes yego uyu munsi ubutumwa bwaratanzwe nubwo bwa tumaze kumva bamwe babubereye inkomyi ariko uko bigenda kose ubutumwa bwiza bwaratanzwe kandi turifuza yuko abantu bamenye ukuri ukuri nako kukaza kukaba batura cyangwa turifuza yuko abantu utubwiye ko turi mu masagonda gato Yesu yaza gato impanda yavuga bishoboka n'uturi mu kiganiro ko byakunda uyu munsi abantu duteze amatwi bitware gute kugira ngo barinde agakiza kugira ngo badatungurwa ntago ndibabwira ngo buri muntu agomeye agumane icyo yamenye ntago ndibabwira ngo buri muntu agume uko yarari agihamagarwa kuko hari abavuga yuko bamenye ariko bafite ibinyoma hari ubwo yuko bafite ibyo bamenye bakuvuga ngo reka tugumane ibyo twamenye ijambo ry'Imana yavuze ngo buri muntu agume uko yarari agihamagarwa ariko ibyo ngibyo wenda bikaba ntacyo yamenye yibwira ngo arazi kandi atasi yego ahubwo ndababwira ibintu bibiri icyambere nimbabwiye impamvu nababwiye ngo turi mu segonda y'imperuka yanyuma mwibuke igintumwa zuzuraga umwuka wera Petero aravuze ngo ibindi byo byahanuwe n'umuhanuzi weri ngo uku niko biza mu minsi y'imperuka nzasuka umwuka wera ku bantu banjye rero igintumwa zuzuraga umwuka wera byari imwe mu bimenyetso bigaragaza ko twinjiye kuva kirya agiye kugeza ubu ngubu ntabwo tukiri mu minsi turi mu masegonda yanyuma ndababwira ibintu bibiri icyambere mushake uwiteka bigishoboka yuko abonwa mu mwambasi akiri bugufiya ntabwo rero uwiteka ashakirwa mu bantu
ntabwo imana ibonerwa muri damiye ntabwo imana ibonerwa muri pamfire wapi ntabwo imana ibonerwa muri nepo ntabwo imana ibonerwa muri brezil imana ibonerwa muri kristo wayo mu ijambo ryayo niyo mpamvu kritike z'abantu ziri kuza ariko ziri hirya y'ijambo ry'imana faste muzitondere icya kabiri nari mbabwiye ngo mushaka uwiteka imana ikeneye kubonana n'umuntu kuvugana n'umuntu ku giti cye naye iby'amadini yo iby'amadini singaya nituyafite nitwirirwa tuyajyamo kuyavuga nk'ubutumwa ntitubona ibikorerwamo wigeze umbwira ikintu urambaza ngo mbese pamfire yigeza kubaza ngo yigeza kubwira ngo tuvuge kuri bino bintu no kuva natangira kuvuga ubutumwa bwiza nta muntu wari wanyicaza ngo uvuge kuri iyi ngingo n'uwayimbwiye nagiraga kurimba nkamutenguha niyo mpamvu nzakomeza kwangana n'abantu bazakomeza kunyanga kuko wowe muntu ntago nzasoza ubushake bwawe uribeshya icya kabiri Yesu yaravuze ngo nimushake muzabona mukomange muzakingurirwa kuko musabe muzahabwa kuko ushatse abona komanza akingurirwa usabye ahabwa mushake umwuka wera abasobanura iby'ijambo ry'Imana mushake umwuka wera abasobanura iby'imisi n'ibihe turimo ndababwira ibintu bibiri rero icya mbere mushake uwiteka mushake Imana ariko binyuze mu ijambo Yesu Kristo yavuze murabishaka gute mushake buri jambo ryose Yesu yavuze murishyire mu bikorwa kuko nako kuba muri Kristo Yesu neza nako kuba icyaremwe gishya cyuzuye ikindi rero mushake umwuka wera Imana ibahumugisha niyo nama nabagira bitari ibyo rero bano bakozi bana baraboreka bano bakozi b'Imana baraboreka biteye ubwoba abo wavuze uyu munsi baduteza amatwi igira message ubagenera hakorwa iki kugira ngo ibibazo mufitanye cyangwa se bakemure ibyo bangije bakora iki uyu munsi bagira inama n'icyo wababwira muhoye pamfire ajye kuri Beura washingiwe avuge ngo nigishije abakristo yuko kudatanga icya cumi bitabuza umuntu kujya mu ijuru none ibyo nigishije ni ibinyoma ibyo nigishije sinari mbizi none imana imbabarire namwe nigishije ibyo bintu mumbabarire ahubwo muhere ubu ngubu mutanga icya cumi n'ababire mu byishyura icya kabiri avuge ngo mumbabarire nabaye umuntu uharabika ubutumwa Adamu yatambukije abantu natumye mutizera uriya butumwa mubwizere kubera ko nibaramuka batabwize donc umuntu wese uzarimuka kubwo kutizera ubutumwa bwose bw'ubwami bw'Imana bwanyuze kwa pamfire wese Imana izamubaza pamfire icya kabiri Brezil nawe sinzi uburyo namubwira ariko ntazongere kujya yandika titre y'ibintu bitandukanye n'ibyo uwo muntu yavuze kuko nago nigeze mubwira ngo ndi ntumwa ya satani icya kabiri ne namaze kumubwira n'amazina yanjye ko yitwa Damiye namubwiye ko nitwa Damiye rero nawe agomba kunsaba imbabazi kuko yarampararitse iyo harabitse umuntu ugomba kumusaba imbabazi bataragusaba imbabazi ariko utegetswe kwita ubabara wowe nabikoze kera nabahaye imbabazi birarangiye rero mukomeze byararangiye ariko ndimo ndareba ubutumwa bwiza nepo ndimo ndareba ubutumwa bwiza Imondari ubutumwa bwiza. Yes. Damiye reka tugushimire noneho reka tugushimire kandi noneho tugwaye kaze ngo nutambutse ubutumwa bwiza kumwuka zagushoboza. Siko bimeze. Murakoze. Reka tugusere noneho birashobora ko ari wakwifuza kuguhamagara tanga nimero ya telefone. Yes reka mbabwire. Tugiye gutambutse ubutumwa bwiza. Babikunde mbabyange. Bakurura iminwa ntibayikurure. Bivumbure turabutambutsa. Kuko ntabwo abantu bakwiriye gutinywa kuko twatinya Imana. Nimero zanjye za telefone ni 0 7 8 53 53 4 3 9 iri no kuri WhatsApp. Imana ibahe umugisha. Mbere yuko dutandukana nawe reka tugusabire neho usenga Imana ubone tugane ku musozi w'ikiganiro. Mana uwiteka mu izina rya Kristo Yesu. Uro kwizerwa kandi uro kwiringirwa tugushimiye ko imbaraga zawe ari nyinshi
kandi waravuze binyuze muri Samweli. Oh, haleluya. Aravuga ngo ibera Abisirayeli amaboko ntiyihana kuko atari umuntu ngo yihane. Data Uwiteka uri Imana ikiranuka, ndagusabye kugira ngo usuke umwuka wera mana mwinshi mu bantu. Ndakwinginze kugira ngo inyigisho z'ibinyoma nubwo zigomba kuza mu minsi y'imperuka zigabanye data abademoni bari kuri aya ma YouTube bashinzwe gukwirakwiza ibinyoma. Nagusabye kugira ngo uhereze imbaraga zawe zive mu ijuru, umanure abamarayika bawe mwami aze birukane ubu butwari bwose nabona ubwami bwose mu izina rya Yesu. Nagusabye mwami kugira ngo umanure ubuntu bwawe, ugire ama YouTube amwe namwe ufunga, ugire nandi ufungura kuko ushobora byose. Oh, rengera itorero ryawe Mana, rengera umugeni wakowe, rengera umugeni wacunguwe, rengera itorero. Manura ubuntu n'imbabazi, ndakwinyiza Mana. Gira ama YouTube ufunga mu izina rya Yesu, ndagusabye mwami mu izina rya Yesu. Gira ndufungura, reka ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana bikwirakwize hose, bukwirakwizwe ku maradiyo, ku ma YouTube, musengero. Shigikira umurimo wawe, shigikira Umusaraba TV, shigikira n'izindi sheni zicishwa ubutumwa bwiza. Gira abakozi bawe bamwe na bamwe wicaza Mana muri kino gihe, gira n'abandi uhagurutsa mu izina rya Yesu. Ngwino utinyira abakozi bawe, igihe kirageze kugira ngo tugukore tudatinya abantu, tudafite ubwoba mu izina rya Yesu. Hagurutse intwari n'intwarane, manura imbaraga nyinshi mu bakozi bawe, suka umwuka wera mu bantu bari mu magereza, suka umwuka wera mu bantu bari mu matorero, suka umwuka wera mu bashumba. Gira abashumba bamwe na bamwe mwami wicaza, bicare bave mu murimo mu izina rya Yesu, kuko udatwererezwa amaboko mu izina rya Yesu. Ahubwo uhagurutse abakozi buzuye umwuka wera, nkuko Mose avuze ngo Imana izabagurukiriza. Undi muhanuzi muri mwebwe. Urakoze Mana, urakoze Yesu Kristo. Yesu aravuze ngo nimwinginge nyir'ibisarurwa. Ho, ntabwo uzakomeza kureberera mwami amasega mu itorero. Ngwino dutinyure Yesu. Urakoze. Dusengeye abari muri Malawi, Mozambique, abari muri Kenya, abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bose, abari ku mugabane w'i Burayi, abasubiye inyuma, abasinziriye, abarambiwe, abacogoye. Ho, ndakwinyizeye mwami kugira ngo abantu bose ubasesekaze umucyo wawe, abo Satani yaboshe ubakureho iyo migozi. Urakoze Yesu, urakoze Mana, mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha.